Yasashimwe bene data abakudukurikiye kuri Kwizera Yesu TV tubahaye ikaze muri uyu mwanya mwiza cyane tujye kuganira ku ijambo ry'Imana tubasaba imigisha iva ku Mana abari muri Afurika Imana ibahe imigisha mwese abari muri Europe Imana ibahe imigisha abari muri Oceania Australia, Imana ibahe imigisha. Abari muri Asia, Imana ibahe imigisha. Abari muri Canada, Imana ibahe imigisha. Abari hano muri Amerika, Imana ibahe imigisha. Abari mu Rwanda, ku buryo bw'umwihariko, Imana ibahe imigisha. Burundi, muri Congo, mu bihugu bya Afurika bitandukanye. Imana ibahe imigisha mwese mu nshuti zacu Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu Amina Imana ibahe imigisha Amena tujye gufatanya kugira ibihe byiza muri aka kanya tugiye kumva ijambo ry'Imana kandi wahishiwe icyo Imana yaguhishiye ugiye kunguka tugiye kugira ibihe byiza tugiye kwinjira mu munezero uva ku Mana Amina tugiye kumva Yesu avugana natwe kandi avugira muri twe kandi twese ari mwe natwe atuganiriza amina Yesu ni inshuti yacu amina ndagira ngo waze usenga Imana hanyuma dutangire mwami Imana yacu turagushimye turagushimye kuko uri Imana ibereye amashimwe uri Imana ikomeye Imana ifite ubutware bwose Imana ifite imbabazi nyinshi Imana ifite urukundo rwinshi Imana ibereye amashimwe. Turagushimye tubikuye ku mutima cyane ko turi ni mu bihe byiza byo gushima muri Thanksgiving. Mana dufite amashimwe. Dufite amashimwe afatika y'ibyo wakoze. Mana turagushimye. Turagushimye tubikuye ku mutima. Kuba duhumeye ku mwuka wazima byonyine ni amashimwe. Kuba waraturinze ibyo ngibyo bituma tugushima. Kubara turindi abacu ukarinda imiryango yacu ukarinda inshuti zacu ukarinda abantu bose muri rusange ukarinda abakozi bawe mana n'ukuri turagushimye turagushimye tubikuye ku mutima rero kuko warahatubereye waraturwaniriye mana ndetse intambara nyinshi waturwaniriye zimwe ntitwanazimenye ariko icyo duhamye tuzashidikanya nuko waturwaniriye intambara nyinshi kandi ukatuneshereza warakoze wakira amashimwe turagushima rero tubikuye ku mutima kuko twagiye tubona byinshi wakoze nuko amashimwe y'ibifatika arahari arahari ndahamya ko buri wese ugihumeye ku mwuka w'abazima afite icyo gushima Yesu afite icyo gushima kuko kubahumeka byonyine abasha kumva abasha kureba abasha kuvuga byonyine ni impamvu yo gushima turagushimye rero kuko wabaye mu ruhande rwacu turagushima ibihe byiza tugejejemo uyu ni wa mwanya dukunda w'ijambo ryawe Imana turagushima ko ngiye kudushyikanamo amahoro Mana ni umwanya tunezeza ni umwanya twishimira ni umwanya twumva tuguwe neza kubera ko kuvuga ubutumwa bitugwa neza twumva tubyishimiye twumva tubikunze kandi tuzi ko bigira umumaro niyo mpamvu rero mwami Yesu uyu mwanya mwiza udugejejemo nawe turagushimiye kandi turaguhamagaye turaguhamagaye ngo uzubane natwe mbere na mbere ubanze utweze udutunganye utubabare gukiranirwa kwacu amakosa yacu yose tubonaho Mana ayose nakurweho n'amaraso yawe utwishimire uzubane natwe muri uyu mwanya abari wovuga kandi abari usobanura wavuze ko babiri cyangwa batatu nibaterana mu izina ryawe Yesu uzaza ugaterana nabo ngaho turi bari ngo uterane natwe ndetse turi batatu n'ufotora Mana ngwino ubane natwe twese tugire ibihe byiza turi kumwe nawe Mana ngwino abari wovuga ngwino abari wowe uvuga ngwino abari wowe usobanura ijambo ryawe ngwino Mana tuguhaye karibu muri iki cyicaro tuguhaye umwanya wa mbere turakwimitse tukwakiriye nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu Mana ntihabetwe ntihabonekwe ntihabetwe icyubahiro cyose turakiguhaye ngwino usobanura ijambo ryawe nk'uko wariteguye kandi rifashe ubugingo bwa benshi benshi bafashwe benshi banezerwe iri jambo rigiraho rikura abantu rigire naho ribashyitsa kubera ko ijambo ryawe ntabwo rijya rimanukira ubusa igihe cyose haba hari impamvu ijambo ryawe rije haba hari icyo rije gukora hari imiti ibi igiye gukira turingize cyane Mana ngo abumvira ijambo imiti mikire abantu bunguke ndetse natwe turivuga twunguke kubera ko ijambo ryawe rizira twese
ara abavuga ara bumva twese mwami biratureba uduhe gufashwa n'ijambo ryawe rero kandi uduhe kunyurwa naryo uduhe kunezezwa naryo reka twunguke ubwenge mu gihe nk'iki kubera ko ijambo ryawe rivuga neza ko ubwenge bukenewe ubwenge buva mu ijuru burakenewe ijambo ryawe rirakenewe muri twe kugira ngo ridufashe muri urugero tugana mu bwami bwo mu ijuru urakoze rero umwami Yesu tuguhaye umwanya wa mbere aha hantu ngwino uvuge kandi utegeke icyubahiro cyose tugihaye wowe byose tubisabye mu izina rya Yesu Amen. Amen. Urakoze cyane gusenga. Amen. Tugiye kwinjira mu mwanya mwiza cyane w'ijambo ry'Imana. Mwene data mushiki wacu ugiye kugira ibihe byiza hamwe natwe. Imana yacu twayitumiye. Amen. Yesu wacu yaje. Ubu ngubu Yesu ari kumwe natwe hano. Kandi nawe ari kumwe nawe aho. Yego. Agiye kutuganiriza twese. Tugiye kuvuga ku magambo aboneka mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana ibice bine igice cya kane ubwo ngubwo hanyuma tujyane na Yesu twigire mu kiganiro Yesu yagiranye n'uyu Samariyakazi turebe icyo Yesu ashaka kutwigishiriza muri inkuru yabayeho nabo sine byabayeho Yesu yavuganye n'uyu Musamariyakazi amagambo bavuganye ni amagambo meza cyane yego ni amagambo atanga ibyiringiro ko nawe nanjye dushobora kubona amahirwe kuko uyu Musamariyakazi ntabwo yari umuntu twavuga ko afite amahirwe nk'ayobonye iki gihe ahubwo yagiriwe ubuntu yahuye na Yesu agirirwa ubuntu abona amahirwe atagomba kuba afite wowe nanjye nabo dushobora kubona amahirwe tutagomba kuba dufite kubwa Yesu kubwa presence ya Yesu kubwo kuboneka kwa Yesu mu buzima bwacu kubwo kuboneka kwa Yesu mu buzima bwawe kubwo kukwiyereka Yesu kuba kukwiyereka kwa Yesu cyangwa se kuba Yesu yakwiyereka najya akanyereka hari icyo bihindura amina hari icyo bihindura mu mibereho yacu bihindura ubuzima yes. bihindura amateka bihindura isura y'umuntu yego bihindura pozisiyo ye yego bihindura umuntu mu buryo bwuzuye amina tugere ku gusomerwa aya magambo mwene data ukurikire witonze nzi ko aya magambo mushobora kuba muyazi cyane ariko ijambo ry'Imana buri gihe rije riba rishyashya ntibe gutangaze nituza kurangiza wumva hari ikintu wungutse utatekerezaga ko kiboneka muri iri jambo ahubwo nawe kandi uko tubaha ijambo nawe turaba turyakira turihabwa natwe twese tugiye gusangira ibyo kurya by'umwuka reka dusome iyi nkuru iboneka nyine mu butumwa bwiza kuko bwanditswe na Yohana igice cya kane bo ni harehare mutega amatwi ni inkuru iryoshye ijambo ry'Imana kandi mu by'ukuri tuba tunarikeneye no kuryumva ubwaryo bitugwa neza ubwo rero tugiye gusoma iki gice cya kane uhera ku murongo wa mbere wacyo ukagenda ukagera ku murongo wacyo wa 45 reka dutega amatwi mu izina rya Yesu Yesu avugana n'Umusamariyakazi. Nuko umwami Yesu amenya yuko abafarisayo bumvise ko yigisha kandi abatiza benshi arusha Yohana. Icyakora Yesu ubwe si we wabatizaga ahubwo n'abigishwa be. Nicyo cyatumye ava i Yudaya agasubira i Galilaya yiyumvamo ko akwiriye kunyura i Samariya. Nuko agera mu mudugudu w'i Samariya witwa Sukara bugufi bw'igikingi Yakobo yahaye umwana we Yosefu kandi aho hari iriba rya Yakobo nuko Yesu ananiwe nuko yagenze cyane apfa kwicara kuri iryo riba hari nk'isaha esheshatu Umusamariyakazi aza kuvoma Yesu aramubwira ati mpuzi two kunywa kuko abigishwa be bari bagiye mu mudugudu kugura ibyo kurya Umusamariyakazi aramusubiza ati kuri umuyuda nka Umusamariyakazi
uransaba amazi ute icyatumye abaza atyo nuko abayuda banenaga abasamariya Yesu aramusubiza ati iyaba wari uzi impano y'Imana ukamenya no gusabya amazi uwo ari we nawe uba umusabye nawe akaguha amazi y'ubugingo undi ati databuja kudafite icyo uvomesha niriba rikaba ari rirerire none se ayo mazi y'ubugingo wayakura he mbese uruta sogokuruza Yakobo wadufukuriye iririba kandi akaba yaranywaga amazi yaryo ubwe n'abana be n'amatungo ye Yesu aramusubiza ati umuntu wese unywa aya mazi azongera kugira inyota ari kunywa amazi nzamuha ntazagira inyota rwose iteka ryose ahubwo amazi nzamuha azamuhindukiramo isoko y'amazi adudubiza kugeza mu bugingo uhoraho umugore aramubwira ati databuja mpa kuri ayo mazi ntazagira inyota kandi ntazagaruka kuvoma hano kuko ari kuri Yesu aramubwira ati genda uhamagara umugabo wawe maze ugaruke hano umugore aramubwira ati nta mugabo mfite Yesu aramubwira ati uvuze ukuri yuko udafite umugabo kuko wari ufite abagabo batanu n'ubu ufite ubu si uwawe ibyo byo ubivuze ukuri umugore aramubwira ati databuja menye yuko uri umuhanuzi basogokuruza bacu basengeraga kuri uyu musozi namwe mukagira ngo Yerusalemu niho hakwiriye gusengerwa Yesu aramusubiza ati mugore nyizera igihe kizaza ubwo bazaba batagisengera data kuri uyu musozi cyangwa Yerusalemu dore mwebwe ho musenga icyo mutazi ariko twebwe dusenga ibyo tuzi kuko agakiza kava mu Bayuda ariko igihe kiraje ndetse kirasohoye ubwo abasenga by'ukuri basengera data mu mwuka no mukuri kuko data ashaka ko bene abo ari bo bamusenga Imana ni umwuka n'abayisenga bakwiye kuyisengera mu mwuka no mukuri umugore aramubwira ati nzi yuko Mesiya azaza niwe witwa Kristo kandi ubwo azaza azatubwira byose Yesu aramubwira ati ni njye tuvugana uwo mwanya abigishwa be baraza batangazwa nuko avugana n'uwo mugore ariko ntihagira umubaza ati urashaka iki cyangwa ati ni iki gitumye uvugana nawe nuko uwo mugore asiga ikibindi cye aragenda ajya mu mudugudu abwira abantu ati nimuze murebe umuntu umbwiye ibyo nakoze byose murebe ahari ko ari Kristo bava mu midugudu ngo baza aho ari batarahagera abigishwa be baramwinginga bati mwigisha akira ufungure arababwira ati mfite ibyo kurya mutazi abigishwa be barabazanya bati mbese hari uwamuzaniye ibyo kurya Yesu arababwira ati ibyo kurya byanjye ni ugukora ibyo uwantumye ashaka no kurangiza umurimo we mbese ntimuvuga ngo hasigaye amezi ane isarura rigasohora dore ndababwira ntimwubura amaso murebe imirima yuko imaze kwera ngo isarurwe umusaruzi ahabwe ibihembo ateranirize imyaka ubugingo buhoraho ngo umubibyi n'umusaruzi banezeranwe kuko iri jambo ari iry'ukuri ngo habibumwe hagasarura undi nabatumye gusarura ibyo mutahinze abandi barakoze namwe mwazunguye umurimo wabo nuko benshi bo mu Samaria bo muri uwo mudugudu
bizera Yesu kuko bumvise amagambo y'uwo mugore ahamya ati yambwiye ibyo nakoze byose. Nuko abasamariya bamusanze baramwinginga ngo agumane nabo asibirayo kabiri. Hizera abandi benshi baruta aba mbere kuko biyumviye ijambo rye, maze babwira uwo mugore bati noneho si amagambo yawe yonyine aduteye kwizera kuko natwe twiyumviye tukamenya ko uyu ari we mukiza w'abari mu isi koko. Iyo minsi ibiri ishize avayo ajya i Galilaya kuko Yesu yahamije yuko umuhanuzi atagira icyubahiro mu gihugu cy'iwabo. Ageze i Galilaya Abanyagalilaya baramwakira kuko babonye ibyo yakoreye Yerusalemu byose mu minsi mikuru, kuko muri iyo minsi nabo bari bagiyeyo twakira ijambo ry'Imana. Amen, amen. Murakoze cyane. Amen. Amina. Sege neza cyane. Amina. Okay, ijambo ry'uyu munsi ni ijambo rifite umumaro cyane ku muntu wese uryumva. Ni ijambo ryerekana ko amahirwe atagenewe Abayuda gusa, ahubwo n'Abasamariya kazi nabo bagenewe amahirwe. Amina. Yesu yaje ari umuhuza w'amoko yose yo ku isi, Abayuda n'Abagiriki, Abisirayeli n'Abasamariya, Abazungu natwe birabura. Yesu ni umuhuza. Yes. Uyu mudamu uretse no kuba umusamariyakazi yari afite ibibazo byinshi byerekana ko ari umuntu uri kure y'Imana. Ndetse bamwe banenaga abandi ngo n'abanyabyaha, ndi birakwiye ngo batari no kumusuhuza kuko yavuze umubare w'abagabo yari afite hano. Yesu kwese yamubwiye ati n'uwo nguwo mu by'ukuri si uwawe. Byari ibibazo bikomeye cyane. Ariko Yesu yuhuye nawe, ubona ineza y'Imana. Amina. Ubona urukundo rw'Imana. Yuhuye na Yesu ugira isura nyakuri y'Imana. Njye mbwira abantu ngo abantu akenshi bagiye bishyiramo ko Imana ari ingome, Imana yica abanyabyaha, Imana ari yo guhana, kubabaza, Imana ari yo kumvisha abantu. N'icyorezo cyateye isi, abantu bamwe bahamya ko Imana iri guhana isi, Imana yihanukiriye iri gukubita abantu. Ariko Yesu uko tumubona mu ijambo ry'Imana, ni Yesu uhumuriza abantu. Amina. Ni Yesu ukiza abantu. Ni Yesu uhindura amateka y'abantu, abantu babe bakaba abantu beza. Ni Yesu uhagakiza abatagakwiriye. Ni Yesu uvugana n'umusamariyakazi. Nabonye ko abigishwa ba Yesu baje bavuga ati ni gute watigeze kuvugana na barabyibaje mu mitima yawe, mitima yawe ariko mu by'ukuri barabyibaje, barajujuye, ni gute yavugisha bumva nyine akoze ikintu kitabaho kidasanzwe. Ariko Yesu n'ababembe yabakoragaho akabakiza ibibembe mu gihe abandi babonaga bakiruka. Ariko Yesu yegeraga mu bembe akamukoraho akamukiza, akabiyegereza. Yesu yegereza ababembe, Yesu yegereza abasamariya kazi, Yesu yegereza abanyabyaha kugira ngo abakize. Yesu ntabwo ahunga abantu, ahubwo arabiyegereza. Aya magambo y'uyu munsi ni amagambo harimo ibintu byinshi, ntabwo twabivuga kimwe kimwe ngo tubitindeho cyane ko byafata umwanya munini. Ariko mu ncamake ni uko umuntu ukiranuka ijana ku ijana cyangwa se bigeze n'ijana ku ijana niba bibaho yahuye n'umunyabyaha rwimbi. Ariko iyo sene birangira umunyabyaha akijijwe. Amen, amen. Byarangira umunyabyaha akijijwe. Uyu munsi uri kumva ijambo ry'Imana rikwereka yuko nawe ufite amahirwe. Yego.
ahari se abantu baguhaye akato cyangwa se nawe wihaye akato ukurikije uko wize wumva nta mbabazo ukwiye nta wumva nta mbabazo ukwiye wumva nta bakozi b'Imana bakuvugisha kuko ugeze kure cyane wumva babandi bakirijwe batakusuhuza kuko ndetse uranabahunga cyangwa ukanabihisha kuko wumva ugeze kure cyane ushayisha ariko uyu munsi tukuzaniye inkuru nziza amina yuko Yesu ukumeze kose uyu munsi nibyo wakoze iri joro urabizi wowe ibyo wiriwemo urabizi imipango yawe urayizi ariko n'Imana irayizi yego uyu munsi turi kuguhuza n'umugwaneza amina kandi ufite ubushobozi bwo gukiza yego tujye kuguhuza n'umunyembabazi tujye kuguhuza n'uwakemura ikibazo cyawe wikwiciraho iteka wikumva kuri wo kurimbuka wikumva ko byarangiye wikumva ko utakiri umuntu wo kubabarirwa wikumva ko utazajya mu ijuru uyu munsi Yesu azanye nkuru ngo nawe wakizwa nawe wahabwa imbabazi nawe wakwemerwa nawe wajya mu mubare w'abatoni b'Imana amena nawe byakunda nawe byakwemera rwose aya magambo n'amagambo dushaka kuvugaho muri aka kanya Imana yatuyoboyeho reka duse nk'abajyana na Yesu uko byagenze yego Yesu ku murongo wa kane ngo yiyumvamo ko akwiriye kunyura i Samaria yiyumvamo hari ukuntu Yesu yajya yiyumvamo hagiye Yesu ajya yiyumvamo kuzi wawe amina kuko yahabonye ikibazo amina hari ukuntu Yesu mu mirimo myinshi afite Yesu ubundi Yesu afite imirimo myinshi cyane abakontorora izuba uko ritagomba kwegera isi isi idashya abakontorora inyenyeri zimwe zirimo kuzima izindi ziri kwaka abakontorora ko ibintu byo mu kirere birabe bicana byose bitagenda bigongana n'ibigenda hejuru bigenda ibigenda hejuru cyangwa za planete zitagongana abagiye abareba abantu bose nawe urimo ari ibyo turimo ari abari kurinda abashobora kwicwa n'abandi akakurinda ntupfe kandi Satani yari yateze abari gukiza abarwayi bageze kuri akabavata oya wipfa garuka urumva ariko nawe akagushakira akanya ngo akiyumvamo yuko nawe aje kureba ibyawe kugira ngo ave muri izo nyenyeri n'amazuba n'abantu n'ibiyaga n'ibiki byose n'inyoni n'inyamaswa n'ibiti birimo kuma ibindi byose nasinawe akavuga ati oh ndiyumvamo ko nawe niyumvisemo ko nawe wowe mwene data muri Israel Yesu yumvisemo ko nawe uyu mwanya yaza amina kandi yaje amina yaje amina ngo yiyumvamo kwagomba haleluya kunyura i Samaria ashaka kuvugisha uriya Musamariya kazi ngo umusamariya yumve ko akeneye gukizwa kandi nakizwe koko kandi koko yarakijijwe amena amena none Yesu uko yarahageze nkuko yabyiyumvisemo dore ko nta kimwe nari yumvisemo ikintu nta rutangiye nta gitangira nta ujya mukoma mu nkokora rero dushobora gutega amamodoka tukayabura yenda cyangwa se zikagira ibibazo tugasubika ingendo tukisubiraho ariko Yesu yiyumvisemo kujya ahantu agerayo ye yemeje gutabara ntawumutangira amina nta magisida nta bajura bamutega mu nzira cyangwa abagizi ba nabi ntibabubasha iyo yumvisemo kuzi wawe amina yabyumvisemo araza haleluya noneho kuko ubwo turi gucagagura umusamariya ngo aza kuvoma kuko ngo bakarindwi niho tugeze ngo aza kuvoma Yesu aramubwira ati mpa utuze two kunywa mpa utuze two kunywa kuko ngo abigishwa be bari bagiye mu mudugudu kugura ibyo kurya umusamariya kazi aramusubiza ati ko uri umuyuda nkaba umusamariya kazi uransaba amazi ute icyatumye abaza atyo ni uko abayuda banenaga abasamariya ariko Yesu bagenzi Yesu ni mwiza tumukunde Yesu iyo yagushatse
ari yenza nta burukuna kwiyenzaho akwisitazaho amusaba utuzi bose amusaba utuzi yabuze uko anywa amazi ubundi amusaba utuzi gute ariko ne introduction yes Yesu yes ntabwo akanaheraho yes kugira ngo mubashe kuvugana in touch kuvugana ngo mutuzi two kunywa umusaba akazi amusubiza ati kuri umwe wenda n'iki byose ni gute wansaba amazi ibyo byose ikiganiro cyatangiye yayamuha yayamwima ariko cyo Yesu ashaka nuko bavugana mu by'ukuri niyo amazi Yesu atanayanywa ntacyo ikibazo cy'amazi ikibazo ni uyu mudamu wari ugiye kurimbuka Yesu adashaka uyu mudamu arimbuka nkuko nawe mwene data Yesu ntabwo ashaka kurimbuka Yesu ntabwo ashaka ko uzajya muri gihe nomu Yesu ntabwo ashaka ko uzashya iteka ryose ntabwo ashaka uzashya Yesu ashaka yuko wabona amahirwe n'abandi bagiye babona n'abandi barimo kubona uyu munsi noneho ugakizwa ubwo niba Yesu ari kukwiyenzaho ari kukwisitazaho agutuma abakozi be kwiza Yesu TV yagucanyeho gute uri imbere ya kamera za kwiza Yesu TV zikugeza imbere gute Yesu ari kukwiyenzaho ariko byiza kukwiyenzaho bitarebye kukugirira nabi aho kukwiyenzaho kugira ngo abone ukuntu mwajya mu kiganiro abone ukuntu umutima wawe wiyegereza akwereka ibyo ukeneye ibyo ubuze kuko uyu mudamu yaje kugaragaza ibyo abuze Yesu kandi kuko yaje kumuha ibyo abuze amina iyo Yesu mwahuye bicagase arabyuzuza aleluya amen amen amina iyo Yesu mwahuye ufite ikibindi kirimo amazi acagase arakuzuriza amina iyo Yesu mwahuye ufite ubuzima bujagaraye bubuza amahoro bujya kwishima ukumva ariko hari ikintu kikubisemo kikakubuza kwishima Yesu akuzuriza umunezero amina ni Yesu utanga ibyishimo ni Yesu utanga amahoro mu mutima ni Yesu wuzuza nushaka kugira amafaranga menshi ntibyuzuye ntabwo byuzuye nushaka kugira amazu menshi cyane ntibyuzuye ntabwo byuzuye Yesu atari mu nushaka kugira ubutunzi mungana gute nushaka kuba ufite abantu benshi uyoboye ntibyuzuye haracyabura ikintu mu gihe Yesu ataraza ngo yuzuze ahatari ikintu iyo Yesu aje niho ibyawe biboneka byuzuye niwe ufite plenitude niwe kuzura ko kw'ibintu iyo Yesu aje mu bugingo bwawe niho wumva umutima wawe unyuzwe ushira inyota tuza kuhagera Yesu ageze mu buzima bwawe wumva uruhutse amina uti niwe narabuze siko najyaga numva mbuze amahoro ariko kuva numvise Yesu ndumva ibintu bigiye mu buryo ukabona umuntu mwajyaga muri ukubona atasha no gusuhuza ukubona yishimiye kuguhobera amina nubwo haje korona ariko byose hari ukuntu yakwereka ko akwishimiye iyo Yesu yaje atanga umunezero mu mutima w'umuntu wamwiyegereje cyangwa se wamwemereye iyo Yesu yaje ibintu biba byiza kuko yuzuza ahacagase ukumva nyine ibyo wari ubuze birabonetse ibyo ngibyo biboneka ari uko Yesu ahageze amina Yesu aramusubiza ati ku murongo wa cumi ngo iyaba wari uzi impano y'Imana yego ukamenya n'ugusabye amazi uwo ari we nawe umusabye nawe akaguha amazi y'ubugingo amena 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 ahangaha buri wese afite amazi ashobora gutanga umusamariya afite amazi yo kuri iryo riba ari gusabwa na Yesu amazi asanzwe ariko Yesu ari kugaragaza yuko we afite ayandi mazi afite andi mazi ariko ayo mazi Yesu afite we ni amazi y'ubugingo amina ni ukuvuga ngo abantu bafite amazi hari
Nava ko hari ubutunzi bwose hari amazi asanzwe akaba n'amazi y'ubugingo kandi byombi buri wese abasha kubibona yego ariko wari ukeneye amazi mu by'ukuri nuri ya mudamu yego kuko Yesu nta nubwo yabuze ukuntu yanywa amazi ntabwo yabuze amazi ahubwo yagira ngo gusa ashake introduction anyura ku mazi ariko mu by'ukuri ashaka kwerekana ko uri mudamu akeneye amazi y'ubugingo akeneye amazi y'ubugingo Yesu amusubiza ati yeba wari uzi impano y'Imana amazi y'ubugingo rero ni impano y'Imana amazi y'ubugingo nta kiguzi wabona cyo kuyagura aza buri gihe ari impano niyo mpamvu abakijwe mwese mujye mwirinda kwirata ko hari abo muri bo ku bwanyu kuko imbaraga zanyu ahubwo ni impano y'Imana impano urakijwe koko wakiriye Yesu mu bugingo bwawe nk'umwami n'umukiza ariko ni impano no kubuye no kwizera ni impano yego mu Roma tubona ko ngo kwizera nabyo ubwabyo ni impano y'Imana amena Yesu ati iyo umenya ugusabye amazi wariwe abantu benshi bafite ikibazo cy'uko batazi uri kubavugisha uwo ariwe ariko Yesu akavuga ati iyo umenye umuntu kuvugisha uwo ariwe ugusabye amazi ukamenya uwo ariwe ubwo niba wivugaga ahubwo wari kuba kugize amahirwe noneho ugaprofita wowe ahubwo ukamusaba akaguha amazi y'ubugingo kuko niyo ukeneye Yesu ajya amenya ubukene bwacu Yesu ajya amenya ko hari ibyo ukeneye mwene data ushobora guhisha uwo mubana ubukene bwawe hari n'abantu bazi kwerekana mu maso hadahuje n'uko bameze akaba yagusekera rwose ariko imbere yarashengutse afite intimba afite agahinda agendana afite imvune z'umutima zitavaho afite umubabaro wamwokamye ariko akaba yagaragaza umunezero mu maso cyo kuri bipfa kuruta aho kugira ngo umushyuhe hamwe ugende bimwe utuka abantu bose ubonye ariko ibyo byose byaba byiza ukukeye mu maso ari nako imbere waba ukeye uko gucya kw'imbere ndi kuvuga ni Yesu gutanga amina Yesu aguhe gucya imbere hanyuma n'inyuma guke ukukeye inyuma saba Imana igufashe bise n'uko imbere hameze mbese imbere naho hake hombi hake imbere n'inyuma hombi hake ariko byakurwa na Yesu amina ni Yesu wabikora ibyo ngibyo uyu mudamu rero rwose yagira ubuntu nuko Yesu akomeza amubwira hepfo 13 aramusubiza ati umuntu wese unywa aya mazi azongera agira inyota ariko unywa amazi nzamuha ntazagira inyota rwose iteka ryose amina ahubwo amazi nzamuha azamuhindukiramo isoko y'amazi adudubiza kugeza mu bugingo buhoraho amazi Yesu atanga ahinduka isoko yego isoko idudubiza ntibe ari wowe ufite akamaro gusa ahubwo n'abandi bakakunywaho amina bene data mujye mushimira Imana ko hari abantu Imana yashyizemo amasoko yego hari abantu Imana yashyizemo amazi y'ubugingo ayo mazi y'ubugingo adudubiza nubu ngo ari mu kududubiza uyu mwanya amina amazi y'ubugingo ijambo ry'Imana rikanyura mu bakozi b'Imana rigahinduka nk'isoko y'amazi rikabanyuramo rijya kuhira imirima cyangwa se kuhira indabyo cyangwa se rijya gufasha imitima y'abantu yego mujye mushimira Imana ko hari abantu Imana yagize igeza amazi ku mitima ya Isirayeli mujye mushimira Imana ko hari abantu Imana yateguye inyuzamwo amazi y'ubugingo akadudubiza igihe cyose ubu isi yabaye ntoya kuri social media kuri YouTube n'ahandi amazi y'ubugingo ari kududubiza amina si kuri kwizera Yesu TV gusa n'ahandi ushobora kujyaho ugasanga amazi y'ubugingo ari kududubiza ameneka kandi adakama Yesu ari kwenyuza
kuri ayo ma channels ngiye kwize Yesu TV n'ahandi hatandukanye ku bakozi b'Imana batandukanye amazi y'ubugingo ari kumeneka ngo adudubiza kugeza iteka ryose agenda ava muri abo bantu ariko isoko ni Yesu ubwo ariko abona bagahinduka amasoko noneho amazi ava muri ayo masoko agakwira mu mitima y'abakeneye guhembuka muhembuke bene data muhembuke nta rwitwazo Yesu ari guhembura imitima yanyu Yesu ari guhembura imitima nuko nguko nyine bikorwa yamazi y'ubugingo Yesu aragushaka Yesu arashaka guhembura Yesu arashaka kukuzuriza ibyo bibindi uvoma ntibyuzure bigomba kuzura mu izina rya Yesu kuko amazi arimo kuva kuri Yesu anyuma mu bakozi bayo nta kama bityo rero agomba kuzuza aho atuzuye ntako natakuzuza aho atuzuye kandi isoko itakamye isoko ntikama bityo nahagiye hose haruzura iyo ufite Yesu niba wumva wuzuye ntabwo ushobora kuzura udafite Yesu uzashakira mu butunzi ntibizuzura uzashakira mu bagore benshi ntibizuzura uzashakira mu bagabo benshi ntibizuzura uzashakira mu mamotoka mu mazu menshi uzashakira mu cyubahiro w'abantu yenda nibashaka gupfukamira ibyo nakazi kabo abuze ko bitemewe ariko ntabwo ntibizuzura kuko ntazabura abakeye bagusuzugura baza gupfukamira ari igihumbi ubu ntasigaye nka 15 banze ntibizabyuzuye habone ngo opozisiyo donc habone opozisiyo ni kurwanya rwose abantu bakoma amashyi ariko hari na opozisiyo iri hariya imeze nabi urumva donc uvuga ngo ntabwo bishobora kuzura muri iyi si hatarimo Yesu ntabwo bishoboka hatarimo Yesu ntibizuzura ntabwo byuzura ushaka ubwo twuzuza ni Yesu wuzuza nta wundi wishakira ahandi wiraga wicaye ukora imishinga idafite iherezo Yesu ni wenyine wuzuzuza nushaka uzakora imishinga ni byiza rwose uzashake amafaranga ni byiza uzubake amazu menshi ni byiza uzagura indege n'amamodoka ni byiza uzaharanire kubona umwanya w'ubutegetsi ububone ni byiza ariko ntibizuzura hatarimo Yesu buriya uzabona bicagase ko ntabwo ntagize numva nta kintu kibuze nta mahoro icyo kintu kibuze ni Yesu ubuzemo wishakira ahandi aho kanumva kabuze ako kanumva wumva ibintu byose byatunganye ariko harimo akantu nyaba wundi n'abane yari umusirikare ukomeye cyane w'ingabo ukomeye cyane w'umurwanyi ukomeye cyane ngo ariko ngo me iyo haje mwari ngo nubwo ntibyari byuzuye yari umusirikare ukomeye cyane abasirikare bose bamubona bagatanga amasaruti yabahana amategeko bakamwubaha ariko bakibuka yari umubembe yarahishe nyine yarabyambariye ku buryo abantu batabona ibibembe bye akavuga ati ngo nubwo abanye bo ariko ndarwaye ndanababaye kanamurya birumvikana ndumva byaramuryaga byazi bikunze ubwo yari asaba avuga ati iyo wari uzi gusaba amazi wari we umusabye ahubwo we akaguha amazi y'ubugingo kuko ni nayo akomeye ni nayo afite agaciro cyane niyo amara inyota kandi inyota igashira burundu iyo Yesu yaje akumara inyota iyo Yesu yaje ufite inyota y'amafaranga itagishira ni wo kumara inyota y'amafaranga iyo Yesu yaje mu badamu bumva bamizwe n'abagabo babo Yesu yaje mu bagabo bumva bamizwe n'abagore babo Yesu yaje mu rubyiruko bumva bagomba kunyurwa n'uko bameze bagategereza abo bazabana isaha y'Imana bakanyurwa n'uko bakiri abasegateri ariko bategereje ubushake bw'Imana kandi buzabaho koko iyo Yesu yaje rero ufite umwanya yenda utegeka nk'umujyi ariko wumva ushaka gutegeka nka provinsi yose Yesu aguha kunyurwa no kubutegeka uwo mujyi ukumva bikunyuze ukumva udashaka guhira kuri iyo udashaka guhira kuri iyo kubera kute iyo Yesu yaje unyurwa n'uko umeze Yesu yaje unyurwa n'imyambaro ufite Yesu yaje unyurwa n'uko urya ariko uti yego si ndya bihambaye ariko ndanyuzwe Yesu yaje unyurwa n'udufaranga dukeye wumva ufite yenda kuri konti
umva tukunyuza aho kujya kwiba kumva nayo kumva nayo ukumva ratuje Yesu yaje guha gutuza Yesu ni wuzuza amina Yesu ni wuzuza nta wundi uzakuzuriza uzirukana kuri isi eh igize kubona igize kubona filime y'umuntu washakaga ahantu hari ubutunzi ariko irukana n'abantu bambwira ko ubwo butunzi ngo buri butabye ahantu mu marimbi aho bahamba ariko nk'ahantu hose ashakisha bamubwira ko babuhambanye umuntu babuhambanye none ariko nk'ahantu hose ariko nk'ikizwe cyamurenze ashakisha ahantu handitse nimero yabo bahambye ubwo butunzi bana umutsinze hejuru yarahageze ariko yapfuye atabubonye yoboreje amaso ariko ntibatuma bufata urumva iyi si uzirukanka uzatagangana Yesu wenyine ni uzaguha gutuza amina Yesu ni uzaguha kuryama usinzire neza wiziguye amina Yesu wenyine ni uzaguha gutuza ugume iwawe wumva unyuzwe ni iwawe Yesu ni uzaguha gutuza wumva adakeneye kujya mu kabari ngo kugira ngo ubone ibitotsi ibyo mu rugo uganire n'umuryango wawe wumva unyuzwe muryame musinzire neza ejo muzabyuke neza Yesu ni uzaguha gutuza ukabutike kawe gafite amafaranga atari menshi cyane wumve bitakubuza gusinzira nijoro ukore rwose ukomeze ushakisha ariko wumve unyuzwe n'amafaranga ufite muri butike yawe uryame neza usinzire Yesu ni uzaguha kunyurwa ahantu umutima ngo aho imitima aho ubutunzi bwanyu buri niho imitima yanyu izaba iri sinzi ubutunzi bwawe kuko ubutunzi bwacu buratandukanye hari umuntu ukunda amafaranga hari n'umuntu ukunda icyubahiro hari n'umuntu ukunda ubutegetsi hari n'umuntu ukunda ubwiza yagira ngo igitsina gore nyine aho ubutunzi bwawe buri sinzi aho buri hose uzumva byuzuye ariko Yesu ajemo amina Yesu nazamo ushobora kutazisiga ya mavuta atuma umuntu ahinduka nka Yesu naza urumva uzanirwa n'ukuntu wambara wumve birahagije Yesu naza umusatsi wawe uzumva ari uwo urasokoze neza wameshemo wigire gusenga wumva ari byo utuze naho ubundi uzatagagara ushaka amavuta yaya atuma umusatsi agira ahantu ku gikuta ushakisha twavuga byinshi aho ubutunzi bwanyu buri naho imitima yanyu izaba abagabo bafite akenshi bafite aho ubutunzi bwabo bwerekeza naho buba buri cyangwa se aho bashakira ubutunzi bwabo akenshi nko ku cyubahiro no ku mafaranga yenda tuvuge abadamu n'abakobwa ubutunzi bwabo muri rusange yenda ni nk'uko bwiza no gushaka abagabo yenda bafite kashi zibizi ariko ibyo byose nihabonekamo Yesu niho bizabyuzuye mu gihe atazabonekamo uzashaka amafaranga ntibizaba byuzuye uzanyurwa umudamu n'umukobwa uzashaka sitire amavuta guhindura ukuntu rwose uraraho udasinziriye mu ndorerwa muri kureba akantu kose bagenda uhindura kugira ngo urusheho kuba mwiza bugukereho kandi ntibizuzura keretse Yesu abonetsemo byanze bikunze aho buzuye kubona umubiri cyangwa se amavuta umubiri ushye ushakishwa ubwiza utazageraho uzabwira hari uko Yesu ajemo amina kuko Yesu naza uzaba uri mwiza pe uzaba uri mwiza uzanirwa n'ubwiza ufite Yesu yajemo mu gihe ataraza ni nawe utanga ubwiza uzisiga amavuta uzatumiza imyenda uzatagangana rwose ndakubwiza ukuri ntabwo bizakorohera mureke Yesu yinjiremo niwe wuzuza niwe umara inyota inyota y'ibyo byose inyota inyota y'amafaranga inyota y'icyubahiro Yesu ni wimara amina ikintu gishimishije muri inkuru y'umudamu kuri 15 ngo umugore abwira Yesu ati aramubwira ati databuja mpa kuri ayo mazi amen amen mpa kuri ayo mazi icyama nawe ngo ugire usaba Yesu icyama ngo usabe Yesu igikenewe hari igikenewe mu buzima bwawe ibyo twifuza burya ni byinshi ariko ibikenewe ibyangombwa ibiri ngombwa ku buzima bwacu Yesu
ababizi amina icyama nayo ngo utunge uhamye neza kubikenewe ku buzima bwawe yego ubwire Yesu ngo mpakura ayo mazi haleluya mpakura ayo mazi ntazagira inyota kandi ntazagaruka kuvoma hano kuko ari kure uruva hari na kure rwose yari indushi hari n'imvune rwose umugore afite ikibazo gikomeye cyane yajyaga kuvoma kure cyane kandi bya buri munsi ndetse bazari buri saa sita agomba kuba yagiye kuvoma ari kure urumva abantu benshi ni indushi abantu turi mu burushi muri iyi si hari n'ibyo kuturushya kandi ntitwuzuze ibyo dufite arava kure cyane ajya kuvoma kandi none ejo gasanga n'abakeneye nanone gusubirayo mureke tuvoma hano tudasubirayo mureke tureke amazi ya Yesu aze amazi y'ubugingo yaje akakugeramo ukuzurizwa nta mpamvu yo kujya ahandi kuko biba byuzuye nta burushyi bundi Yesu niwe uruhura imitima Yesu niwe uzakuruhura wumva utuje ntabwo uzatuza udafite Yesu ndabibatangarije mwene data ndakwifuriza ko Yesu yinjira mu bugingo bwawe akuzurize hamwe wumva hari ikibuze wa munezero wumva utuzuye bya byishimo wumva bitari kuza hari ikibazo something wrong hari ikibazo ibyo bintu bimeze gutyo birasaba Yesu wenyine niwe uzatuma wumva utuje rwose naho ubundi turi indushyi muri indushyi abantu ni indushyi kubera ko turi gushaka ibintu bidafite igisubizo yego ntacyo muri iyi si ibyo twibuka nk'aho byose nta gisubizo kuko n'umwanya w'ubutegetsi iyo uharaniye ukawubona yenda uhitage n'umuntu wari uwufite nawe ugera ugasanga nane ntibyuzuye nanone bati deja abanzi babaye benshi urumva iyo wibye amafaranga menshi ukayakukana uragenda ko byose nta mahoro ufite avuga ati bazanyica byazi bivuze kenshi ntibashaka no kumenya ko ari wowe wayibye urumva iyo utwaye umugabo w'undi cyangwa umugore w'undi avuga ati umva bazamutsinda hejuru ibintu byose bitarimo Yesu biba bifite ikibazo gikomeye niyo mpamvu rero abantu ni indushyi bajya kuvoma ariko buri munsi kandi ngo ajya kure cyane ntihari ahangaha iri jambo naryo ndumva rimfashije ringiretse ikibazo ariko cyanganaga ntabwo yavomaga hafi yavomaga kure cyane kandi buri munsi ariko Yesu aramubwira ati iyo wari uzi ubusaba amazi wari we kino kibazo cyiza cyane icyama mwene data ngo umenye ko Yesu afite igisubizo cy'ubuzima bwawe n'ubugingo bwawe amina iyaba wari uzi uwo dutumye kukugezaho iri jambo wari we twebwe si ngombwa cyane twebwe iyo wari uzi ushoreye iri jambo riri kukuzaho ngo umusabe icyo ukeneye mu buzima bwawe ni we wenyine ufite igisubizo Yesu niwe wakuzuza ubugingo bwawe n'umutima wawe ukumva uguwe neza uranyuzwe naho ntaho atarimo Yesu ni ibibazo gusa mwene data ni ibibazo gusa ni ibibazo bariya abantu bose ubona bakomeye bafite ukuntu bakomeye bafite ibibazo byabarenze buriya nta mukene ubaho nk'umukire wa mbere ku isi bwe niwe ufite ikibazo ndangaye gatoya kanaka unkurikira yancaho akaba abibwira amafaranga aruta yanjye akaba yashakisha uburyo wowe nyuma utazaguca njye nisinziriye njye niryamiye ntuje ntawe tugupiganga nawe ngo nandushe ubukire ariko umuntu ufite amafaranga menshi aravuga ati ntubiye gato kanakarancaho kandi igihe uri kuvugwa ko ndi uwa mbere ku isi yenda cyangwa se muri uyu mujyi n'igihe ufite amafaranga menshi none uyu nguyu uri kuri gisataburenge ndangaye gato niwe bajya bavuga ko akize ukaba wahitana n'abantu benshi ukaba wanakwiba n'ibindi ahubwo kugira ngo urebe ukuntu wasiga bishoboka wa wundi ugukurikiye ntabwo byuzuye rero ni menshi bene ubu ushobora no kumusaba amafaranga make ntayaguye niba bati nimuha amadorari ijana hari igihe nawe nishima ariko gusanga wa wundi uri inyuma yanjye anciyeho akayakwima atanakwanze yenda ariko avuga ati cyangwa atanabyemewe hari n'abagenda ku makondisiyo pasi akaba arayatunze ariko afite
afite indi myuka imubuza no kuba yagira n'abana akabara afite ama principe satanique ingene agomba kubahereza kugira ngo batamwaka n'ibyo ngivyo ya afite onoro umudamu avuze ati data buje makuru ayo mazi ntazagira inyota kandi ntazagaruka kuvoma hano kuko ari kure Yesu aramubwira ati genda uhamagara umugabo wawe maze ugaruke hano urumva rero Yesu ni Imana ageze ku ntebe urumva bivuye ku mazi noneho ngeze amazi aba introduction n'ikibazo uwo mugabo genda uhamagara umugabo wawe bira Yesu ni umunyabwenge aca hirya nawe kandi bakozi b'Imana mujye tujye tugira ubwenge aho kugira ngo rero umusamariya akaza ubwenge ngo niko ufite abagabo bangahe zo n'umugabo wawe vuba ntanamusuhuza wandaya umenya mukure ha Yesu muhera ku mazi abagabo mubagira aho nyumva mushoboka menetse umuntu ntanakizwe ntabe yanakubwira ikibazo afite kuko wahise umuka wamuhutaje wamutse urumva Yesu yakubwiye ati n'amazi ubugingo ndayaguha kuko ntugire ikibazo umugore amaze kumva ko yabona urukundo rw'uwo bari kuvugana avuga ati muri ntacyo kintwaye ahubwo ntore tuganire koko ubwo ni ibibazo byanjye ahubwo kuti ibibazo by'abagabo byanzonze Yesu ati genda noneho ubwo umugabo wawe azi ugaruke hano ugaruke hano umugore aramusubiza ati nta mugabo mfite urumva tujye turema icyizere mu bo tuvugana nabo umugore wabaye honest umugore donko amaze kubona yuko mu by'ukuri akwiye kuvugisha ukuri kuko ari kumwe n'umunyakuri kandi w'umunyembabazi uri kumureba neza utamunennye kuko aya magambo umugore yavuze aha siko yabira undi umuntu wese umubajije kuko undi we kumaze tese ufite umugabo ya ufite umugabo ntabwo umuze ntujye ubona ko ufite umugabo akabaze mu by'ukuri abeshye ariko ari kumwe n'umuntu ubona yizeye abonye inshuti nyanshuti ariko yavuze ati mbonye umuntu ushobora kubwira agahinda kajya ahubwo ufite ibibazo by'abagabo byaranzonze nabuze umuntu nabibwira n'umwe ndabona uyu muntu ndabona yampa n'igitekerezo kuko abagabo bagana kuriya nta n'amahoro yari afite mu mutima kuko uyu nka biriya ntabwo bihesha amahoro yumva agahangayitse ati mbonye umuntu ushobora kuba yandubura nangize ahantu ndushye none ndabona uyu muntu yanyumva ariko hafi no kuga ndabona n'umunyabwenge hari igihe yafasha muri ibi bibazo hari uko mporamo nivurugutamo ntibyuzure yashaka umugabo ntibyuzure ntibyuzuraga divorce ya mbere ya kabiri divorce ya gatatu ntizangezaho imana ntibyuzuraga umugore aramusubiza ati nta mugabo mfite Yesu aramubwira ati uvuze ukuri koko yuko udafite umugabo urumva Yesu urumva ko ikiganiro gitangiye kuryoha ikiganiro gitangiye kuba cyiza kuko umugore arimo kuvugisha ukuri Yesu nawe akavuga ati kuva nawe umugore arimo kumbwiza ukuri nange reka muhishure kandi mufashe mujye mufasha abantu mu bitekerezo kuko hari igihe umuntu aba ari mu bibazo ntabona ibisubizo uburyo iyo umuntu ari mu kibazo cyamuzengurutse hari igihe igisubizo hari igihe atabarwa n'uvuye hanze y'ikibazo akamubohora ikibazo cyakwizimurijeho hari igihe uba utakibona ni uko wabigenza rero ukeneye umuntu ukurebera hirya ukurebera inyuma y'ikibazo akaba yagufasha rero umugore yabonye umuntu wamufasha Yesu aramubwira ati uvuze ukuri yuko udafite umugabo kuko wari ufite abagabo batanu n'uwo ufite ubu si uwawe ibyo bivuze ukuri kubwiriza Yesu ukuri rero ni ikintu cyiza cyane ubundi burya Yesu wamubwije ukuri ukamubwira intege nke zawe buriya ikibazo yasagirira n'abantu si intege nke zabo utavugisha ukuri utamwereka byose mubwira ko hari ibyakunaniye yasabye ngo Yesu ayobe intege nke zawe arazizi reka byemere si wakuremye intege nke ushobora kuzigira mu mafaranga hari uzigira mu gitsina kindi badahuje hari uzigira mu cyubahiro ari gushakisha
intege nke ziboneka mu buryo butandukanye bitewe n'ukuntu umuntu yubakitse yego nibyo ari ngo ntabwo twakora twubakitse kimwe naho ahagaze ngo umwubatsi w'abantu ariwe Yesu azi neza aho gira intege nke intege heya kuko adahuje n'ahundi byanze gukunze uwo we Yesu yamuvumbuye afite intege nke mu bagabo ariko ntacyo uriya mugore atagiye kuvugisha ukuri umugore aramubwira ati databuja menye yuko umuhanuzi kubera ko yabibonye yavuga ati nta muntu wavumbura ibi bintu ati sinsabe muzi mugabo batanu deja n'umugore arabumenye kandi amenye ko n'uwo ndi kumwe nawe urumva ko umuntu ugira muri matematike none urumva kuvuga abagabo batatu kuko atabuza abagabo se bane cyangwa abagabo icumi yavuze umubare exact yes umugore aravuga ati ni batanu koko ni gute abimenye n'uwo afite kandi nawe aramumenye kandi nawe mubwiye ngo nta mugabo ufite none aravuze ngo n'uwo afite nawe ntabwo ari uwanjye nafashwe uyu muntu ntabwo yaba ari umuntu usanzwe uyu ni umuhanuzi tu ukuri ugaragaza ibihishwe ndetse babandi ubanza kukubaza kandi atabonye ibyawe rwose none umugore aravuga ati menye yuko uri umuhanuzi basokuruza bacu basengeraga kuri uyu musozi urumva kubera ko amenye ko ari umuhanuzi atajya kuvuga ibintu by'imana umva se urumva Yesu ageze ku ngingo ariko kubera ko umugore ahubwo arabonye ko yagaragaye ariko n'umuhanuzi ari imbere y'umuhanuzi ashatse kudevi ikiganiro kudevi gatoya ngo avuge ibindi kuko arashaka ko iyo ngingo bayivaho ngo namwe mukagira ngo Yerusalemu niho hakwiriye gusengerwa urumva wa mugani ikibazo ntabwo cyariho gusengerwa Yesu yashaka kwinjira mu kibazo cy'abo bagabo ngo amuhe amazi y'ubugingo ariko undi arashaka gusa nk'uhabwo undi arashaka kwerekana ahubwo ko imisengere gusa imisengere nk'iyo cyari ikibazo hari n'umuntu nyine ushobora kurangaza nyine cyangwa ariko Yesu Imana ishimwe Yesu burya yemera ko umujyana ni umwigisha ni umunyabwenge ntabwo yavuze ati umugore ko nari nkubwiye ikibazo cy'abagabo ibyo gusenga bizanyute ariko Yesu yavuze ati ahubwo Yesu aramusubiza ati umugore nyizera igihe kizaza ubwo bazaba batagisengera data kuri uyu musozi cyangwa i Yerusalemu dore mwebweho musenga icyo mutazi ngo ariko twebwe dusenga iyo tuzi kuko agakiza kava mu Bayuda ngo ariko igihe kiraje ndetse kirasohoye ubwo abasenga by'ukuri basengera data mu mwuka n'umukuri kuko data ashaka ko be nabo aribo bamusenga imana ni umwuka n'abayisenga bakwiriye kuyisengera mu mwuka n'umukuri urumva n'ubwo umugore ashatse kumujyana hirya aho nawe arahageze naho nawe bajyanyeyo aramusobanurira amwereka ukuri ikibazo si ahantu ahubwo abasenga imana by'ukuri bakwiye kuyisengera mu mwuka no mu kuri urumva ko ari mu Yesu ikibazo cy'abagabo abayemo keretse nawe kugira amufashe n'aha ngaha ashatse kumujyana nyine ntiyamwutse inama ariko amwigishije n'uburyo uburyo bwo gusenga mu by'ukuri ikibazo si umusozi ikibazo si ahantu ikibazo si itorero ikibazo si cace si urusengero si inyubako nini cyane inatatse ahantu ikibazo si rwa rusengero ruhuza abantu ibihumbi nk'icumi cyangwa se ikibazo si ahandi mu muhuri wa musenga ikibazo si izina rizwi cyane ryamamaye kuri cace iteye ubwoba muri iki gihe ikibazo ni ukumenya ko abasenga data w'ukuri bagomba kumusengera mu mwuka no mu kuri kuko inyubako bazisengeramo se bazaremuka bagana gute ni benshi cyane ariko abasengera data mu kuri no mu mwuka abo bazajya mu ijuru urumva ko ikibazo rero gusenga nyakuri si ukubyiganira mu muryango tujya gusengera ahantu gutya kandi tudahinduka ahubwo icyangombwa ni uko duhinduka mu mitima tugasenga imana duhamanya n'umwuka w'imana tutabeshya abantu tutajijisha tutirukanda ngo sha muzanusengera ngo musenge muri ya cyacu nini cyane ufite abantu benshi cyane ngo urayizi hafi ati ndayizi nta muntu utayizi ntabwo ntusengere ibyo ntacyo bivuze
ushatse rero mu gacace k'abantu bakeya ariko umutima wako umutima wawe ari okay ukikirizwa ariko yaho zarimo kusengana n'abantu benshi ariko nawe sivuze ngo mwe kujyayo mujye ariko muhinduke muri muntu mwitorero aho weshejwe muri ryo ikira kwirata kwanyu kwe kubinyubako no aho mwirate ko mu mitima yanyu mwahindutse mukamusenga imana mukuri no mumwuka kuri no mumwuka mwere imbuto zikwiriye abihanye kandi abantu bakazibona bakazisoroma ibyo niyo byiringa naye kibazo kibaye isengero nini twese twakwiruka nka tujyayo tukanari tugasengera ahantu hamwe ahubwo hagana gutyo ariko ikibazo si icyo Yesu ashaka ko duhinduka mu mitima yacu mu mitekerereze mu mitekerereze yacu aho usengera hose ugasenga imana mukuri no mumwuka utaryaga imana uyu mutambi ikintu cyatumye Yesu akomeza kumwishima no kumukurikirana uyu mudamu yabaye honest yabaye sincere yavugishije ukuri yagezeho aba open yereka Yesu ikibazo cy'abagabo be yereka Yesu atangira no kumubwira aho ukuntu basenga ntekereza ko nubwo twavuze hano umugore yashatse kumujyana hirya umugore yashatse kuvuga ati uyu muntu ni umuhanuzi ahubwo reka mumuprofite menye neza n'ahantu nanasengera kuko bo basenga gutya twe tugasenga gutya ariko ibyo ushaka kumenya kuko uyu ndabona we ikibazo kiba kimusengere naho dusengera naho atakitayeho cyane ahubwo reka mubaze neza ahubwo atanacika ntamenye uburyo nasengamo kuko ndumva ndi guhinduka kandi twe dusenga gutya bo bagasenga kuriya iyo bamenye ko ari umuyuda none atanacika ntamenye n'ukuntu na gusenga nyakuri cyane ahubwo yari atangiye guhinduka uyu mudamu ngaba atanacika ntamenye n'ukuntu ngiye kuyasenga ahubwo kuko n'umuhanuzi namubonye umugore aramubwira ati nzi yuko Mesiya azaza yego ari we witwa Kristo urumva abazi ko Mesiya azaza kandi ko yitwa Kristo ni benshi cyane pe ariko bafite abagabo batanu batari ababo bagenda n'inkota zo kwica abantu ariko bazi ko Mesiya azaza bakora amanama y'ubugambanyi ariko bazi ko Mesiya azaza abantu batajya bahinduka bari mu matorero yacu ariko bazi ko impande izavuga bazi ko Mesiya azaza ni benshi bazi ko Mesiya azaza bavuga bati impande izavuga rwose ariko ntibahinduke ngo basenge imana bayisengera mu kuri no mu mwuka usenga imana by'ukuri ntabwo ari inyubako ntabwo mvuze ngo mwe kujya mu nyubako oya ntabwo uje gusengera mu nyubako izi n'izi mujyeyo ariko icyo imana yitaho ni uko abasenga imana by'ukuri bayisenga mu kuri no mu mwuka nicyo Yesu ashaka nicyo kimushijikaje bagendera mu ijambo ry'Imana kuko ijambo ry'Imana risaba yego kuko nangaye Yesu yavuganaga n'umugore si mu rusengero ni ku iriba ry'amazi aho ngaho no ku iriba ry'amazi wahakirizwa ushobora gukirizwa ahantu wagiye kuvoma amazi ushobora gukirizwa kuri kwizera Yesu TV nk'uku wahakirizwa aho ngaho wahakirizwa ukakira Yesu mu bugingo bwawe aho ngaho wahakirizwa kuko y'amazi ngo atemba nk'isoko idudubiza idakama ni ijambo ry'Imana nyine nk'uri kutunyuramo ari kuza nawe wakwemerwa wakirizwa no kuri kwiza Yesu TV nk'uku ukazigira mu ijuru nubwo utajya mu nyubako yayenda abantu ubona biruka basiganwa bajya gusengerayo gusengera si bibi ariko nibahinduke bakore basenga Imana bayisengera mu kuri no mwuka Beri imbuto cyabere bakizwe hanyuma bere n'imbuto amina umugore aramubwira ati nzi yuko Mesiya azaza ari we witwa Kristo kandi ubwo azaza azatubwira byose ubwo azaza azatubwira byose yari amaze kubona ko uyu mugabo witwa Yesu nta n'ubwo nzi ko yenda yari ataramumenya ko uyu mugabo ari umuhanuzi ariko avuga ati nubwo ari umuhanuzi ariko Mesiya we ntabwo arazi ngo niyo kibazo cyari gisigaye ariko ikibazo nyine abantu bafite kutamenya Yesu ni ikibazo muri iyi si abantu benshi bategereje ko Mesiya azaza ngo akubitishe inkuba aje kwica abanzi babo abantu bategereje nk'ibyo bimeze gutyo Yesu yaraje yaducunguye ubungubu akorana n'abakozi be nk'uku Yesu yaraje Mesiya yaraje
ni nawe avuganaga no yongo nigatije gusoma yego yego noneho ngo umugore avuga ati kandi bwazaza nyine mu Mesia azatubwira byose no kubanga wowe umbwira nyine ukubwira ibyo ushobora kumenya umuhanuzi nabibonye umuhanuzi ariko Mesia we naza azatubwira byose yego Yesu aramubwira ati nige tuvugana amen amen nige tuvugana nige tuvugana amina mbega ijambo ryiza mbega ijambo mbega ijambo mbega ijambo nige Yesu aramubwira ati nige tuvugana icyama Yesu ngo nawe akubwira ati nakubwiye ko na ujagaza imitima ubanga ariko byanjye barimo kuvuga ari ya jambo ubundi mu byukuri ya jambo ubundi nigenewe yewe ariko Yesu ndiye ngo muraka kaje kubwira ngo nubwo urimo kwitegereza bari abakozi b'Imana bari kukubwira ni yewe wiziye nyuze mu ijambo ryanjye amina mwene data ni Yesu urimo kuvugana atunyuzemo Yesu aramubwira ati nige tuvugana amina ndibaza ukuntu umugore yabaye mbega emotion yabaye si nge ntabwo nzi ukuntu umugore yifashe Bibiliya ntabwo irimo kutwereka gusa Bibiliya tubwira yuko ngo uwo mwanya ngo abigishwa ba Yesu baraza n'iki byose ariko hepfo ngo nuko umugore ngo asiga ikibindi cye aragenda ajya mu midugudu abwira abantu ati nimuze murebe umuntu umbwiye ibyo nakoze byose murebe aha ariko ari Kristo nuko ngo abantu bava mu midugudu ngo baza hafi Yesu ashimwe aya magambo akomeye cyane turanashoje tugiye gusoza aya magambo yerekana yuko iyo umenye ko ari Yesu yego hari igenduka mu bugingo bwawe umugore yavuze ati amaze kubona ati Yesu avuze ati nigiye tuvugana umugore sinzi imbaraga zindi hari imbaraga zamujemo birumvikana hari umyumvire yahindutse birumvikana hari gusobanukirwa kwaje birumvikana hari agakiza kinjiye muri we birumvikana hari ishyaka ry'umurimo w'Imana ryaje muri we birumvikana ntabwo tubona ko yasezeye no kuri Yesu ahubwo ngo yahise agira gute ngo yahise agenda yiruka ngo yasize ikibindi aragisiga na Yesu yasize ikibindi na Yesu aho ngaho ajya kuvuga ajya mu midugudu kubwira abantu nimuze murebe muze kubereka na mwumve ukuntu yagiye atangaza ibyo bintu yagira nka megafone ngo yagira nk'icyuma avugiramo kigeza kure yego ati yori muze mwese umujyi wose nimuze mu ariko abashoboye kubona bose yavuze n'ijwi ijwi ryumvikana cyane abantu muze mujye muze mbere ku muntu mbonye umuntu umbwira ibyanjye byose ati ashobora ari Mesiya urumva nubwo yabonye ko ari Mesiya kuko Yesu yambwiye ati njyewe yari gifite akandi kantu cyangwa se yavuze ati abantu mbabwira ko ari Mesiya ntibari bubyemere kuko Mesiya bazi ukuntu azaza reka mbabwire baze bajya kwirebera batigerere harimo ubwenge naho yavuze ati mbabwira ko ari Mesiya twavuganye bamwe ntabwo bari bubuze baratubona basaze cyangwa ibyo uvuga ni ibi Mesiya uzi ukuntu azaza wowe uyu mugore azi ubwenge yavuga ati ashobora kuba ari Mesiya harimo ubwenge ashobora kuba ari Mesiya yavuga ati yavuga ko ashobora kuba ari Mesiya noneho baze bashidikanye barabyibonera kuko uko mubonye nawe baraza kumubona kandi koko niko byagenze turi gusoza ijambo abantu benshi bahise bazigutwa bahise birukana bose bakurikira umugore bati tugere bati ari hehe bati ati muze mbereke bajya kuri ryari basanga uko Yesu arahari Yesu arabaganiriza ntabwo tubiragize byose uko byagenze hano ariko icyo dushaka kuvuga ni uko uyu musamariya kazi noneho yumvise afite umunezero ntabwo ajya mu mujyi wose ujye uvuga ubutumwa bwiza gutyo udafite umunezero ntabwo wagira imbaraga zo guhamya Yesu zingana gutya utafite umunezero w'agakiza yari yakiriye uko Yesu yaramujurije iby'amazi ikindi ngo yagitaye aho ngaho iby'amazi agenda yiruka ajya kuzana abantu kandi kwa kwijambo ry'Imana hakurikiyeho rivuga ko hizeye benshi hizeye benshi bamaze kugera kuri Yesu ni benshi cyane urumva umurimo wateje watangiye yakijijwe hanyuma azanye n'abantu mwene data iyo wakijijwe bwira abandi
Yesu akuzurize umunezero we mwishi muri wowe ibyishimo we byishimo muri wowe ibibindi uti kibindi bisobanuye iki kutita gusa nk'uwibagiwe ukajya kuvuga ubutumwa utitaye ku kibindi niba yakije ako ntibakije ntibyabata yakirasaza ubwo ntabwo bakiba Yesu yarahari yakirinze. Okay, Imana tugire neza tujye gusenga Imana mwene data ni Yesu akuzuriza ukumva utuje. Tuza mu izina rya Yesu. Amina. Tuza. Amina. Ntabwo amafaranga azatuma utuza. Oya. Icyubahiro ntabwo kizatuma utuza. Oya. Amazu menshi ntazatuma utuza. Ubutegetsi ntabwo buzatuma utuza. Ubwiza ufite ntibuzatuma utuza. Oya. Kubura umunyembaraga ntibizatuma utuza. Yesu gusa niwe uzatuma utuza, niwe uzakuzuriza. Gira Yesu nonaha aze akuzurize ubugingo bwawe bwuzura umunezero n'ibyishimo. Ntabwo uzambwira n'ukuntu wavuze ubutumwa uzumva wahagurutse wataye ikibindi wagiye. Reka dusenge Imana. Mwami Imana turagushimye, tugushimiye ijambo ryawe ryiza. Ijambo ni ryiza, ijambo rirakomeye, ijambo ririmo imbaraga azi ubugingo sokidakama idudubiza iteka ryose. Yesu shimwe. Shimwa kubwira ijambo. Yesu uri mwiza. Ntabwo urobanura ku butoni. Nta unena. Ariko uri mwiza Yesu. Yesu we. Uri mwiza. Mu mahanga yose. Ukuri byo gukiranuka uramwemera. Haleluya. Shimwa. Shimwa Yesu. Shimwa kutarobanura. Shimwa kukunda abantu. Shimwa kutanga agakiza. Shimwa ko wirehereje aho warushye n'abaremerewe. Yewe Yesu shimwe. Uriya Musamariya kazi yararushye yararemerewe. Ikibazo cy'abagabo cyari kimurembeje. Uhagize hashira inyota. Yakira agakiza araguhamya. Agenda mu mudugudu hose. Avuga imbaraga zawe. Abantu baraza bakubonye ngo bakira agakiza barakizwa. Mbega ijambo ryiza. Icyampa abantu bose bakabona gukiza kwawe. Icyampa abantu bakakira gukiza kwawe. Icyampa abantu bakagera ku isoko imara inyota. Bakanyurwa. Bakanyurwa n'uko bari. Bagakizwa bakamaramaza. Bagasenga mu kuri no mu mwuka. Bakera imbuto zikwiriye abihannye. Yesu shimirwa ijambo ryawe. Shimira ijambo. Iri jambo ni ryiza. Shimwa Yesu. Ko rifite aho ridukuye n'aho ritugejeje. Shimwa ko hari ibyo twungutse. Kandi ko hari ibyo bindi data bazunguka hirya no hino. Ndetse ko hari n'abazagusanga ngo baruhuke. Kugira ngo babashe gukira. Kubera ko abantu benshi bararushye. Muri isi abantu benshi bararushye. Abantu benshi barababaye. Nubwo babyorosa bakabitwikira. Ariko abantu benshi bagenda n'imvune zo mu mitima.
nta wundi wazibakiza ni wowe Yesu, ni wowe uvura ibikomere, ni wowe ukura imvunezo mu mitima, ni wowe umara gahinda, ni wowe wuzuza hatuzuye, ni wowe uhabandi bitotsi bakaryama bakizigura bakumva mahoro uko ugeze byose biruzura. Ushimwe Yesu kubwira ijambo kandi ushimwe kubaza ryumva kandi bagafata umwanzuro ukwiriye. Yesu urakoze cyane kwigihe cyose uduha ibyo kurya kuri ubugingo bwacu. Urakoze cyane kubwira ijambo ryiza rishora imizi mu mitima ya benshi. Mwuka wera riherekeze arishoresha imizi, ijambo rizagira umusaruro, benshi bazafata icyemezo n'abakumenya nyine bagende mu midugudu bavuge hose kugira neza bakira agakiza kawe. Urakoze mutanga bugingo, urakoze soko imara inyota itishinganza marumbo. Yesu urakoze, urakoze ko muri wowe hari byose, muri wowe hari ukuzura, muri wowe hari ugushira inyota, munakumva aranyuzwe. Abantu benshi muri iyi ntibanyuzwe ariko utange kunyurwa. Abantu bashira inyota baricyo kurara ikiri by'isi ahubwo akumva bashira inyota. Urakoze Yesu kugere gukora n'ibirezi byo dusabye byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Yesu abahe imigisha bene data. Amina. Mu izina rya Yesu. Amen. Amen.